ikaza mu kiganiro inganzo n'uvanganzo. Pow! Kinya trap again, go! Kinya trap ku mutima, yeah. Kinya trap ku mugongo, maniga bushido, usari. Kinya trap again, go! Yes, hanyuma ngira ngo mwabyumvise neza cyane umunsi turi kumwe n'umuhanzi ni Bushali ni Bushido. Yes sir. Hanyuma muri iki kiganiro tugenda tuganira ku bijyanye n'inganzo muri rusange. Hanyuma reka tugaruke kuri Kenya Trap. Ubundi iyo tuvuze trap, abakunzi ba trap batabumva Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Agace ko muri Atlanta. Ahakomotse trap. Yeah. Ese nkawe Bushali njyana Kenya Trap. Iwaba waratekereje gute ko cyane ko tuzi ko uri muri bamwe bayizanye mu Rwanda mwabitekereje gute urumva uvuze ijambo ryiza yo uvuze trap uhita wumva America ukuvuga Kenya trap ukahita wumva Rwanda nicyo kintu natwe cyatumye nyine dushira hamwe tugakora injyana bita Kenya trap ninjyana nazanye naganiye na producer wanjye Dr. Nganji niwe wa umujyanama wanjye twaraganiye big time turaganira arambwira se uko nubundi turabahanzi turabarapera abantu bose batuzi nk'abarapere kandi deja twe tuje muri rap hari abandi dusanzemo sasa abo dusanzemo biragenda ute ni hamwe ni inkori nasoraga indirimbo ukahita bavuga ati ngo isi urumva yarusha runaka kuko runaka ari bumazemo igihe nyine niwe uzwi muri ibyo bintu sasa rero nibwo twafashe umwanzuro turavuga ati nyamara ibi bintu dushobora kubihindura tukabihindurira n'isura nibwo rero twese tujya hamwe turavuga ati noneho Kenya Trap igomba kubaho. Yes, hanyuma niba mwibuka neza se haba hari muhe mwaka ni broski ni kera mane ni kera kuko ni nko muri bibiri na 2013 2014 ahubwo ni nko muri za 2006 2007 kuko ni kera cyane ni gihe nibwo twe tugihura na nganji kandi tumaranye hafi imyaka igeze muri 10 na aciyemo igihe kabisa. Hanyuma wenda muri iyo myaka ese mutangira injyana ya Kenya Trap yakiriwe ite mu banyarwanda cyane ko ngira ngo ntabwo yari imenyerewe ntabwo abantu bahise bayakira bumvaga ari ibintu by'abapeti b'abasazi baje gusaza igihugu ariko ikintu nyine cyabayeho nuko natwe tutigeze tugivinga up twarakomeje icyuya kiratakara hasi kabisa none kigera ngo kivanga n'amaraso nibwo abantu sasa bahise batangira kuvuga ati siko bya bipeti ni ibirwana shyaka bita ibirwana shyaka si nibyo bigomba kuba ibirwana shyaka turahaguruka turakubita lomwe kimonte lambush twigendere pa bigera ngo none bihindura isura. Hanyuma wenda tugikomeje rero nko mu ndirimbo mwakoze mu bwa mbere tangira iyihe ndirimbo ubona yagize akazi gakomeye cyane kumvisha abanyarwanda n'abanyarwandakazi muri rusange by'umwihariko urubyiruko kumva na Kenya Trap. Hari indirimbo nakoze bitaga zombi inyamaswa ibitubona mu mafilime ngo by'amazombi zombi ibintu bibiri nk'uko bavuga ati merezi zo bike zombi merezi zo mashini zombi noneho iyo ndirimbo nayikoze na umuntu wayinkoreye wayimfashe kuyitunganya mu buryo bwa audio ni Dr. Nganji anangira inama y'uko natayikora njyenyine kuko yari benga iteye ubwoba byatari nubwo itabustinze nk'uko twabitekerezaga ariko yarabustinze muri icyo gihe kuko yatumye izina Bushali rihindura isura ho gato ku bantu babashe kumenya iyo ndirimbo iyo ndirimbo hari harimo yari featuring prime wo muri Skunk Nation White Monkey harimo uwo muti G wacu wo muri South Africa bita Mac 10 harimo umuG bita Masotela harimo bita Chris K urumva yari ndirimbo irihuriyemo abantu benshi amashusho tuyatunganyirizwa na Easy Cut kumwe Big Team muri rusange nayo yadukoreye iyo shusho sasa urumva iyo ndirimbo yari n'uburyo iririmbitsemo byari ibintu bishyashya yarije gushimangira kuko hari injyana bita Kenya Trap abayumvise baravuze ati wampeti noneho se yabaye umunyamerika yabaye umuki ariko si byanca kime ndakomeza ndahatana
nzana abasirikare banje turahatana ibintu bihindura isura. Hanyuma nkawe Bushali washinze injyana Kenya Trap mu Rwanda ukabuzwe nk'umuhanzi w'injyana Kenya Trap. Ese ubona kuva igihe mwa watangira gukora injyana yavuye hehe kuri ubigeze he? Yavuye hano kure yavuye muri Nyakatsi Boski ubiri muri club manega for real. Kubera ko maji mbere twarakoraga tukiyumva ubu umuntu ari kuri level yo gukora indirimbo ukayisohora wibereye mu rugo iwanyu igakinwa mu gihugu hose wiryamiye washaka nuzongere no gusohoka mu nzu indirimbo igakinwa ku isi hose urumva byafashe ndi byabaye byageze byafashe indi step. Hanyuma muri rusange se mu muzika nyarwanda uyibona Kenya Trap noneho nuruhe ruhari fite by'umwihariko mu guteza imbere muzika nyarwanda? Kenya Trap ikintu cya mbere twanayizaniye no gutinyura urubyiruko tukava muri bya bintu byo kuvuga ngo njewe ngo n'isengo biri yango ni bya runaka mwitse ngo urabona nabishobora n'icyo udashobora se kuri ku isi yabyo n'icyo udashobora. Ikintu Kenya Trap yakoze n'ubu ikiri gukora urubyiruko muvane utwo tumamiyo mu mifuka utwo tuboko mudukure mu mifuka mureke kugenda mwabaye urubyiruko rusigaye abasore ngo n'abaslaking inbove mu busi king bave mu masnap bashaka kazi bakora urumva noneho uzajya gusnapinga noneho umeze neza uri dope. Hanyuma reka wenda tugana ku musozo ese injyana ya Kenya Trap usanga hari abandi bahanzi tujya twumva hanze y'u Rwanda abahanzi bagiye batandukanye n'abahanzi kazi rapperi bakora mu buryo bwa trap ese nkawe Bushali n'uruhe ruhare noneho ufite mu kugira ngo no hanze y'inkiko z'u Rwanda injyana ya Kenya Trap mwihereka atari trap aho trap Kenya Trap yeah u Rwanda nibyo bintu ndimo kuko natangiye no kubitrainga sinzi niba wibuka album yanjye mirutse gusohora bita ibiye birindwi hariho featuring ebyiri z'abahanzi bari big babastari koko mu bihugu byabo harimo uwo bita Magnum sinzi baramuzi Magnum ava muri Ghana harimo abaji bita Daraja Family bava muri Senegal na abastari bari ku rwego rw'ejuru kabisa. Umuntu usobanutse yajya kuri internet akaba searchinga ubundi akazambwira noneho nago byarangiriye aho ngaho gusa maniga ubu ngubu tuvugana hari ibintu byinshi ndi gukora ntegereje ko bipakira indege jugunyi Kanombe pa rumwe njya kubicakira nyibigwa noneho nyibigwata ya ba hanze gushya nene ubihe butumwe dusoza wagenera abakunzi b'injyana ya Kenya Trap by'umwihariko abakunda Bushali. Ikintu nababwira abanyarwanda n'abanyarwandakazi Kenya Trap ku mutima Kenya Trap ku mugongo mpaka dupfuye. Yes sir.